ikaze nanone kuri JetTicketTV. Yes. Nkuko ubibona kuri title navuze nti Etherium iradukijije. Etherium ni token cyangwa se ni coin cyangwa se ni ni bimwe na za Bitcoin cyangwa se za USDT cyangwa se za BNB, kuko ngo ziri igiye kuduhereza amafaranga ukimara gukora signup. Hanyuma hari itariki bashyizeho aya mafaranga azatangira gutangirwaho, bisaba rero kwiyandikisha kare ugakora ibyo ngiye kukubwira kuri iyi video, kugira ngo ubwo iyo tariki izagera nawe uzabe uri mu bantu bafite amahirwe yo kuba batunga kuri aya mafaranga. Ntabwo nibagirwa rero, urabona aka link kayo muri description. Ukimara kukandaho barakwereka page imeze utya, aho hano bara bari kukubwira ngo shyiramo address ya Etherium yawe. Kuvuga ngo bisaba kuba ufite Trust Wallet, Binance Wallet cyangwa se indi wallet ya ariyo yose ukoresha ifitemo Etherium, hanyuma urayizana uyipastingemo hano. Ntabwo njyayo kukwereka uko bikorwa, urumva tumaze kubikora igihe kinini. Hanyuma numara kuyikandamo hita ukanda no kuri show dashboard. Iyo umaze gukanda no kuri show dashboard, nkwibutsa ko gukora subscribe hano kuri JetTicketTV, nibyo bizagufasha kumenya ese niki kigezweho mu bijyanye n'amafaranga yo kuri internet. Ese nize website nziza nashoramo amafaranga yanjye nkabasha kuba nabona inyungu? Yes. Hanyuma nkuko ubibona total balance mfite 0.2 ni Etherium, ngo zingana n'amadolari 267. Ibingibi ushobora kubipinga, gusa aya mafaranga aratangwa, aya mafaranga aratangwa cyane cyane muri iyi minsi mikuru tugiye kugeramo. Nkuko ubona kuri dashboard yambwiye ngo copy your link, refer more, distribution will start in. Ni ukuvuga ngo noneho fata link yawe ikopinge usharinge abantu, kuvuga ngo description will start in, kuvuga ngo igihe cyo kuyatanga kizatangira mu minsi 12, amasaha ya 19 n'amasegonda angaya, kuvuga ngo nibwo hasigaye iminsi 12 aya mafaranga akaba yatangira gutangwa ku bantu bamaze kwiyandikishamo. Nta kundi rero ushobora gutumira inshuti zawe, urareba hano hasi urasanga link. Iyi ngiyi rero niyo nanjye ngiye kuguha muri description, niyo naguhaye ugiye gukira. Hanyuma ku bijyanye no kuyabikuzaho, ntabwo barabishyira ahagaragara kuko bizatangira nuko ngo bazapudetinga tariki 12, hanyuma gusharinga byo bikaba bizarangira tariki 8 December 2022, nyuma y'ira minsi nyine. Ubu ngubu iyi tariki niyo tuzahererwaho ariya amafaranga. Nakubwira iki rero, nakubwira ngo try your best kabisa. Nakubwira ngo ku muntu utumiye harimo bazajya baguha 0.05 bya Etherium, 0.05 ni amafaranga angana, urareba uko angana, 63,233. Aya mafaranga ushobora kuyumva ukumva ni menshi ukagira ngo ntabwo bayatanga. Ewana, za Bitcoin ziza zatanze amafaranga abantu barikanga. So reka tugerageze turebe, nibutse gukora subscribe. Iyi ni JetTicketTV, njyewe ni Jet, wihanganire kuba mvuga ntuje. Yes, byabayeho. Bye bye.